kubyumva. Ndashaka kwigarukira kuri dosiye hano iwacu mu Rwanda y'ikipe ya Rayon Sport. Ndiye kukubwira ku bintu bigera kuri nka abi itanu, ibintu bitanu muri Rayon Sport byiganjemo ibijyanye no kuzayobora Rayon Sport. Murabizi ko amasezerano President Rayon Sport Jean Fidèle afite azarangira mu kwezi kwa 10. Ubwo rero hari icyo abantu bibaza ngo ese azakomeza cyangwa ntazakomeza. Icyo nicyo cyambere ngiye kukubwira ibijyanye n'imiyoborere ya Jean Fidèle na Rayon Sport. Icya kabiri, ese Rayon Sport kwiri gutegura umwaka utaha w'imikino yashyizemo imbaraga nyinshi cyane, ese izabona abakinnyi ishaka? Rayon ngo yakaniye ngashaka abakinnyi bakomeye bakina mu makipe y'ibihugu. Hari Rayon Sport igomba kugira Rayon Sport Day uyu mwaka bayikaniye, barashaka ikipe y'ikigugu ku mugabane wa Afurika, urayimenyera muri iki kiganiro. Ese Skol izafasha iki Rayon Sport muri icyo kintu cyo kubishaka kuba ubukombe? Turabigarukaho. Unibuke ko turi bunavuge kuri Rayon Sport ivugwa modeli ya Visit Rwanda ndetse na Rwandair nk'abaterankunga ku buryo ngizabifite amafaranga menshi umwaka utaha w'imikino. Iyi nkuru nutayumva yose uragombye ibintu bikomeye, niba uri umukunzi w'umupira w'amaguru cyangwa se niba uri umukunzi by'umwihariko w'ikipe ya Rayon Sport. Good. Muri Rayon Sport bagira batya, bakora inama mu cyumweru gishize, hibazwa hati ese koko Mana ishobora byose, ibintu by'umwaka utaha bimeze gute? Yamaze iminsi igera kuri itatu. Iminsi igera kuri itatu. Urumva ko hari inama idasanzwe. Bakoze inama ku cicaro cya Rayon Sport, hari aziniya bakora n'izindi ebyiri mu Karumuna bakoranye na Skol. Ubundi nabyita umwiherero. Let's say tubyite ni umwiherero kuko nta nama y'iminsi itatu. Uke zibaho ariko biba ari umwiherero kugira ngo basetting imirongo. Reka mpere kuri Perezida wa Rayon Sport Jean Fidèle. Afite amasezerano azageza cyangwa se yasinye manda y'imyaka ine izageza mu kwezi kwa cumi uyu mwaka turimo. Mu by'ukuri uyu mugabo umwaka ushize yaganiriye na bagenzi bacu kuri Televiziyo Rwanda, Arigo Garros ndetse na Titi Kayishema, arababwira ngo ndarushye, nkeneye kwita ku muryango wanjye. Rayon Sport nayihaye imbaraga nari mfite zose, ataho nagejeje nundazaze akomerezeho. Ati kandi we ntibizamugora nk'uko byangoye, azasanga hari aho gufatira. Nandi magambo, ni umuntu wari waramaze gusezera muri Rayon Sport, icyo cyo wabonaga atagihari. Ubu si yo mvugo, ubu ari kuvuga ngo reka dutegereze turebe icyo abareyo bazahitamo. Niba hitamo ko nkomeza, nzabireba. Niba hitamo ko ndakomeza, nabwo ubwo nyine sinzakomeza. Mwari magambo yatangiye gusigamo icyo bita a room for a possibility, nango gusiga nabwo umwanya, icyumba, amahirwe yuko bishoboka ko yaba Perezida wa Rayon Sport. Naganiriye n'umwe mu bantu arambwira ati Jean Fidèle uburyo yaje muri Rayon Tireo yari ifite ibibazo bikomeye cyane, iyobowe mu buryo butari bwiza. Ati nta banga ririmo inzego z'igihugu zabigizemo uruhare rukomeye kugira ngo aze muri Rayon Sport. Atari ko nubireba neza cyane aho bigeze uyu munsi wa none, ibintu amaze gukora birasa naho n'abantu batekerezaga ko yashyira Rayon Sport ku murongo mu myaka ine ku rugero yagejejeho bari bakeye. Abantu bari baziriwe nk'ikipe yo mu muhanda. Excuse, ndikuri kodinga bwije, ndabyutsemo muranyihanganira, ariko nyine akazi ni akazi. Bro, wampaye ku mazi seko, mpa ku mazi we yarahita amerisha neza. So ikintu gihari, ikipe yashyize ku murongo, abantu baratunguwe, abantu barumiwe, abantu baravuze bati uyu muntu mu by'ukuri nzanira harayo nanywagaho aho ngaho mu gacupa, yandebera aho ngaho mu cyumba, nzanira amazi nta kibazo. Abantu banjye se ko babizi n'ubundi ko nibereye mu rwaya amasaha. Good. Hanyuma mu by'ukuri yagize atya, afata icyemezo
umuvandimwe witwa Jean Fidel aravuga ati ngiye kwikura mu muhanda n'iryo jambo nari mvuze kwikura mu muhanda kwa mbere ni gute Rayo yari ikipe ishobora nko kujya gusinyisha umukinnyi rimwe ikamusinyishiza muri hoteli ubundi ikamuzana ha nagira ntaribi cyase ngo hari ikibazo nta kibazo man so ugasanga ni ibintu mu byukuri bisa naho itari ku murongo noneho pace bakamusinyisha muri hoteli ejo bakamujyana ejo bundi aha ugasanga ntago ikipe meze neza ariko this time yarabanje ya office Zinia ikipe ifite aho iri ikipe abafatanya bikorwa amafaranga batanga icyakora turakibona rero biragaragara yuko Jean Fidel yaba inzego z'igihugu yaba bareyo ntago bazamwemerera kuba yava muri reyo amahirwe menshi ibintu nabwiye n'umuntu w'indani yavuze ati ukuntu Jean Fidel ari gutegura reyo ni umuntu usa n'ufite message yuko azanakomeza kuyobora Rayon Sport ati biragaragara cyane ndetse cyane bikabije ati ntawamenya byahinduka ati ariko amahirwe rwose yo kuzakomeza kuyobora reyo arahari ati bikimenyimenye birebe ati se w'umuntu yaba azava muri ekipe agatangira agafata ekipe agafata amafaranga ya score y'umwaka utaha akavuga ngo muyame dutangire dusinyisha abakinnyi b'umwaka utaha mbere bari baramuhaye arayanga avuga ngo ntavangire uzasimbura yumvaga azasimburwa ariko ubu kucyemeye kuyafata ashobora kuba yaramaze kubona n'iyo message so probably rwose icyo kuba Jean Fidel azayobora Rayon umwaka utaha agakomereza aho yagejeje birashoboka cyane Rayon yamaze gutegura kuzakina n'ikipe muri Tanzania. Ikipe muri Tanzania ni imwe mu makipe abiri akomeye baratekereza hagati ya Simba na Yanga. Hagati yo gutekereza hagati ya Simba na Yanga, amahirwe menshi ngo ni Yanga bashakaga ariko donc yo bahaga amahirwe menshi ko bakina ni Yanga ariko ntibyabakundiye ishoboka cyane kuri ubu ni Simba. Kubera iki Yanga igihe rezo zategura Rayon Sport Day izira kipe zazo zifite kalendari y'uburyo zizakora ibintu byabo ngo bo bazaba ari muri pre-season iburayi ibyo ni ibintu nabwiye na media officer wa Yanga nkibimenya nabuze nireka mbabaze abantu muri Yanga ndahise mushaka kuzaza mu Rwanda gukina na Rayon Sport ko mbere yuko championnat itangira bakunze kugira itwa Rayon Sport Day bakayikora arambye ati muri ayo mezi yo mu kwa munani ntago tuba duhari kabisa tuba twebwe tuzaba turi muri pre-season iburayi akenshi ngo likely muri Turikiya rero ishoboka ubwo ni Simba Sport Club kandi mwibuke ko Rayon Sport nayo Simba yageze kwitumira Rayo ijyayo abantu bakavuga bati bishobora kuba bya bindi byake bakajya wa mugarura sinzi niba umugani nshiye ariho cyangwa reka nkoresha wa wundi ngo inuma y'i Burundi yatumye ku Rwanda ngo huguha twarabahaye twarabasuye namwe muze muduhe mudusure muze ko mwa muri comment ake bakagiye mugarura niba bijyanye n'ibyo bintu kuba arakoreye umuntu neza nawe ukagirirwa neza nake bakagiye mugarura cyangwa nigiye wagiriye umuntu nabi nawe bakakugirira nabi akebo kajya iwa mugarura musobanurire hari giye nange mankeneye ko munganiriza anyway ni Simba likely rwose ko ari Simba Sport Club izaza likely cyane ko ari Simba Sport Club izaza kuko rero bavuga ati twatumiye za Vipers twatumiye amakipe ya Kenya Police twatumiye amakipe atandukanye atari ko this time reka twa upgrading level ngigomba kubikomeye ngo bazakina muri Stade Amahoro nibi bakundira ngo baratangira gusaba ko Stade Amahoro ishobora gufungurwa mu kwa gatano abareba baravuga bati rero turamutse twemerewe kwikiniramo nko mu kwa munani baravuga ngo niba kuri regionali tubona miliyoni 70 kuri Rayon Sport Day kuko nta nubwo bakoramo ya yandi ngo y'umuntu ngo ucuruza amatike wapi baricururiza bati niba ari miliyoni 70 twabonye ubu ngubu muri Stade Amahoro tuhozana kwikuba kabiri ati cyo gihe dushobora no gukorera iryitano twazanye ikipe y'igikoko
Nawo zambira abantu muri Rayon Sports rogane se kuki mutakora ka agaturunwa kamakipane y'ibigugu mugafata wenda ikipe muri Uganda mugafata ya Tanzania izo ne byiri mugafata ni ya Kenya izo ne eshatu wenda ukavuga ati Vipers Gor Mahia Rayon Sports na Simba Sport Club enye atiko nibyo byaba binafatika cyane mwana acuruza amafaranga menshi arambye ati oya atayo makipe yaduhenda kuko iyo yahamagaye niyo yafata charge muri hoteli ibiryo nibiki ati rero ayo mafaranga twaba twacuruje n'ubundi yashirira mu byo dutanga kuri ayo makipe tereka dukine match imwe dushoremo amafaranga ariko tubarako n'ibyo twabona mu miliyoni 100 z'inyungu tubaye twakeneye muri Stade Amahoro ati ibyo bizabihagije Stade Amahoro nibizafungurwa mu kwa gatano bashaka kwibaha mu kwa munane ubwo iyo ni Simba Sport what Sport Club bashaka kuzakina Rayon Sport kuri ubu harimo haravugwamo amafaranga adasanzwe ngo ashobora kuva muri Rwanda yandetse na Visit Rwanda mama yanjye ibintu narabikurikiye nshaka source ndacengera ndabibora pe haravugwa ibyo bintu abantu bashingiye kuri iki kintu baravuga ngo look Stade Amahoro iruzuye igihugu cyakoze ishoramari rikomeye ibyo ari byo byose bazakora ku buryo bazubaka ama equipe akomeye ubwo ni inzego z'imiyoborere zibwira company cyangwa ibigo bya leta ti mushyira amafaranga hari ahantu kugira ngo bagire equipe ikomeye n'abagura abakinnyi benshi bakomeye equipe yabo izabikomeye ariko hari amakuru nabonye bambwira ngo binabaye amafaranga nka RDB katanga ngo yatanga muri league amakipe yose akambara Visit Rwanda ahubwo bakayemerera amafaranga runaka te gufata ikipe imwe bakayaha Visit Rwanda bishobora kutakunda ndabese Rwanda yayo yungukira he kwavugaga n'amafaranga yatanga muri Rayon Sports kumva ari menshi agenwa kuri miliyoni zirenga nk'ijana umuntu arambwira ngo Rwanda ya nka leta y'u Rwanda ibwiye tonke inzego z'imiyoborere zibabwiye bati mutanga amafaranga muri Rayon cyakunda ariko ikibazo se abantu bakibaza bati kwibyo bintu no muri Rwanda yo babaza bakabati ntabyo dufite nta wamenye ayo mafaranga rero ngo Rayon Sports ya baravuga abantu hamwe ngo iyabonye ngahita ibikigugu kuko na score ubwo ndi kuyindi ngingo igiye guha Rayon Sports amafaranga meza menshi utekereze ko Rayon Sports ubu score yamaze kwemerera ko izabazanira technical director siyo kubazana donc mwe mu muhakazi tuzajya tumuhemba so kumubazanira no kumubahembera nari mbivuze mu buryo butari bwo mwebwe mushake director sportif mwiza ukomeye ku isi aze niyo yabaye mu $10,000 by'idolari tuzajya tumubahembera icyo ni ikintu cya mbere score igiye gukora mu masezerano mashya icya kabiri hagiye kuba ngo amavugurura mu nzego za Rayon Sports akomeye aho president kuko ashoje manda natorwa cyangwa akaza n'undi azahita afashwa guhabwa vice president ngo biri mu bintu byagiye bimugora muribuka ko yarafite vice president babiri umu vice president wa mbere ahita yigira muri Canada mu bucuruzi ubundi mu vice president ni Kayisire ufite academy itwa Dream Team akaba ari gukora muri ministeri yahisaba n'amakazi muri ministeri ya sport umva ni yafatanye ministeri ya sport na Rayon Sports hazamo ama conflict d'interest umuntu nyine uri muri muhande rwa politique kandi nyine n'uno by'umwaka muri sport rero president Jean Fidèle yakoze wenyine score yavuga iti akwiye gushakirwa ni nawe niko abyemera cyangwa abandi babiri bamufasha score kavuga iti cyo gihe tuzabafasha mu kugura abakinnyi beza ati mwubaka ikipe ikomeye iri ku rwego rwiza itsinda ku buryo amakipe azayitinya Rayon Sports rero ngo aho niho igomba kubonera intwaro ndacyane mu mivugurire y'ibose bwa Rayon n'inzego mushaka kongera kubona ikiganiro cyitwa Rayon Time birashoboka cyane yewe like rwose ko gishobora kuza no muri sezita cyangwa umwaka utaho imikino Rayon Time mukongera mukayumva cyane probably kigakorwa na Ruben Ngabo ndetse na wasire wa radio uri kuri radio DC birashoboka cyangwa Ruben Ngabo n'undi munyamakuru ariko bien sûr uzi
kw'ibintu bya Rayon Sport kuko murabizi ko umuvandimwe wa Siri yabayeho muri Rayon Sport kuri YouTube channel ya Rayon cyase kuri website ya Rayon yogeza imipira abantu baranamukundaga icyo gihe mbere ukajya kuri Radio 10 iki kiganiro gishaka kugaruka ni mu mavugurura make muri mavugurura ni byinshi ariko Rayon igiye kugira inzego zubakitse nk'ikipe iri professionnel ubundi ngo imanura abakinnyi Yesu we Rayon ngo giye kuzana abakinnyi bibikuke bibihanyanswa bibikoko combien de minutes my brother okay at Rayon Sport igiye kumanura abakinnyi bibihanyanswa mpuzamahanga birahari cyane kugiye kubazana birimo biravuga ko rwose Rayon Sport ngo score igiye kwikabukira wa mugani wa Ronidas miliyoni zigera ku ijana muri Rocretoma 100 million c'est quoi ewan ngiye amanure ku isoko izana abakinnyi bakomeye yongerera abasezerano bari mu Rwanda bien sûr ndetse igure n'abandi bashya kona byutse mfite inyota mwabantu mwe so iyi nkuru ya Rayon nyikoze muri ubwo buryo aba bakinnyi ubungiye gutangira gushakisha amenye ngo nibande ariko ibyo wamenya twagarutse muri iyi nkuru bikomeye ni nk'ibintu nka bitanu by'ingenzi icyambere president Rayon Sport Jean Fidèle azongera amasezerano cyangwa se azongera werereyo icyo twakivivu icyakabiri Skol ije gufasha Rayon Sport kuvugurura uburyo bw'imikorere ishobora kuzana na directeur sportif uzajya yembwa 10,000 by'amadolari ubwo ni muri sesta ha y'imikino uhemwa na Skol icyo ni cyakabiri icyagatatu Rayon Sport igiye kongera gukora amavugurura izongeramo aba vice president muri manda izatangira umwaka uyu mwaka hanyuma inagaruka ikiganiro cyitwa Rayon Time yego hanyuma ibyo nyuma y'ibyo bine Rayon Sport izongera inasubira ku isoko izana abakinnyi bakomeye mpuzamahanga mu mafaranga miliyoni 100 igiye guhabwa na Skol isinyisha abari mu Rwanda ndetse izane n'abandi bakomeye bari hanze yari amakuru yarare muri Rayon Sport muranyihanganira za vibe ntazo nari mfite maze iminsi mfite makano k'umunaniro mu byukuri bibaye ngombwa ko ndyama mu kanya gato ubu nibwo narimbyutse ndavuga nerekana abatemo kano kantu ni kazima cyane hanyuma Imana ibagirire neza cyane hanyuma iyo tumaze gukora amakuru